kubasuhuza mwe mwese mukurikirana ibiganiro byacu nk'uko bisanzwe mu rwanda nanjye sg nkaba dutemberana mu mihanda ya masikati mbuga niwari siti niwe kivuga ati mu mihanda ya kigali rero nanjye turi kumwe hano mu mihanda ya masikati tureba ukuntu biba byifashe kandi tunabashimira kubw'urukundo ukomeje kutwereka naye bidutera imbaraga cyane bidutera imbaraga bituma dukora cyane rero tuzajya dukomeza tubereke ukuntu biba byifashe yaba mu mihanda y'inaha yaba kuri regisi y'inaha yaba ahantu henshi hagiye hatandukanye mu ma supamaketi tubagererayo ndabizi muzabikunda nk'uko bisanzwe ku manywa hano waba hashyushye kuko warushye ariko muri ino minsi ntabwo washyushye cyane ariko mutumva tukumva ntabwo washyushye cyane mu kirenge biba byoroshye kuko nyine tuba tumaze kubimenyera ubushyuhe bw'ino tuba twarabwakiriye rero hano abantu benshi ushobora kugenda ukabona ni wowe wenyine ugenda n'amaguru abantu benshi ntabwo bakunda kugenda n'amaguru abantu benshi hafi ya bose baba bafite imodoka ntabwo ari kenshi cyane uzahura n'abantu bagenda n'amaguru ku manywa ariko nijoro nyine urababona baba ari benshi nyine ngo umuntu bakora siporo zabo ni ukugenda n'amaguru ni gake cyane wabona abantu bagenda n'amaguru kandi nk'uko nkunda kubibabwira tuba dukeneye ibitekerezo byanyu ku mavidewo tubahereza